bavandimwe muri Kristo Yesu, mbanje kubasuhuza mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo, amen. Ibi tugiye kuganira ijambo ry'Imana ni Habiyambere Jeanne Paul, ufite umudamu umwe n'abana babiri b'abahungu, usengera mu itorero rya FCR kuri paruwasi ya Kimitoni. Mbanje kubashimira Imana muri uyu munsi tugiye gufatanyiriza hamwe kumva ijambo ry'Imana, nguzana ijambo ry'ihumure, ijambo ry'Imana rikomeza imitima, ijambo ry'Imana rikuraho amarira, ijambo ry'Imana rihumuriza abababaye, ijambo ry'Imana rituma ufite agahinda aseka. Ni ijambo ry'ihumure kuri uyu munsi. Nejejwe no kugira ngo wumvire ijambo, kandi iri jambo rikubake mu izina rya Yesu. Tumaze kumva imyirondoro yanjye, tugiye gusenga mu izina rya Yesu kugira ngo iri jambo ridufashe. Mana, turagushimiye, urera urakiranuka, ushoboye byose, ndahwanye nawe. Tugeze mu mwanya wo kumva ijambo ryawe, ijambo ryawe ritwubake, ijambo ryawe databuja ridukomeze, ijambo muri iyi minsi abantu imitima yawe bwihebe, ijambo ryawe muri iyi minsi abantu batagikeneye kumva ijambo, abantu bari mu byo hirya no hino bamaze kujajaza imitima, abantu bari mu bwihebe turasenze kugira ngo bagarure, ijambo ryawe ribahumurize, ijambo ryawe rihereze benshi guseka, ijambo ryawe rikomeze imitima ya benshi, ijambo ryawe rikure benshi mu majune, ijambo ryawe rikure benshi mu marira, ijambo ryawe rikure benshi mu bwihebe, ijambo ryawe databuja risetse ubwoko bwawe, abafite indimba ku mutima, ndi kugira ngo ijambo ryawe ribe iryo kubafasha kandi ribakomeze mu izina rya Yesu, amen. Murakoze cyane bavandimwe inshuti y'umusaraba. Tugiye kuganira ku ijambo ry'Imana riri mu Itangiriro, ibice 21, ibice 21, umurongo waho wa mbere. Turasoma mu izina rya Yesu. Umutwe w'amagambo utubwira ngo Sara abyara Isaka. Uwiteka agenderera Sara nguko yavuze, Uwiteka agirira Sara ibyo yasezeranije. Sara asama inda ya Aburahamu ashaje, babyarana umuhungu. Igihe Imana yamubwiriye kigeze, Aburahamu yita umuhungu we yabyaye Isaka uwo yabyaranye na Sara. Aburahamu akeba Isaka umuhungu we amaze iminsi 8 avutse, uko Imana yamutegetse. Aburahamu yabyaye uwo muhungu we Isaka amaze imyaka 100 avutse. Sara aravuga ati, Imana irashekeje, abazabyumva bose bazasekana nanjye, amen. Haleluya. Aya ni amagambo menshi yo guhumuriza ubwoko bw'Imana. Ndashaka kukubwira ngo mu gihe ngiki uri ukwizera ijambo ry'Imana, mu gihe ngiki ubwebe bugufashe, mu gihe ufite ibigeragezo, mu gihe utaguwe neza, mu gihe utacyumvamo amasezerano Kristo yaguhaye, ndagusabye kugira ngo uyu mwanya wizere ijambo rya Kristo. Yesu Kristo umugabane we uracyakora. Yesu Kristo imbaraga ze ziracyakora. Data wo mu ijuru aho yatangiye amasezerano aracyayuzuza. Ndashaka kukubwira wowe uri muri uyu mwanya, uyu munsi wumvira ijambo, ndashaka kugira ngo uhindukire. Niwamara guhindukira wizere Kristo nk'umwami n'umukiza ku bugingo bwawe. Iyo umuntu amaze kwizera, ni nabwo yizera ko ibyo Kristo yavuganye nawe bizashika. Ndashaka kukubaza, ubundi kwizera ni iki? Kwizera ni ukumenya rwose udashidikanya ko icyo Kristo yagambiriye ku buzima bwawe kizashika. Reka twumve aya magambo. Sara ageze mu gihe cya bukuru, agira agahinda, agira umubabaro, agira amajune, agira ipfunwe ku mutima we, yumva ko ashaje atabyaye, ariko agasenga Imana. Igihe yasengaga Imana, Imana yatekerezaga kuri Sara, igatekereza no kuri Aburahamu. Igihe kigeze ibwira Aburahamu ngo igihe kizaza uzabyara, nubwo ushaje, nubwo ugeze mu zabukuru, ariko igihe kizagera uzabyara. Sara abyumvise ajijimanga mu mutima, yumva ko bidashoboka. Igihe kigeze ategeka Aburahamu baje inama, aramubwira ngo kubyara kwanjye ntibishoboka, birashoboka ko Yesu Kristo hari uko yabigambiriye ko ushobora kuzabyarira undi muntu, akabyarira ku mavi yanjye akitwa umwana wanjye. Ariko Sara muri iyo minsi yari asa n'umuntu umaze kugera mu bwihebe, atakizera ko Imana yavuganye nawe
bizashika. Ndashaka kukubwira ngo hari icyo Kristo yavuganye nawe kizashika rwose. Hari isezerano ufitanye n'Imana, iryo sezerano rizashika. Hari isezerano Yesu yaguhaye azarisoza. Ndakubwira ngo uyu munsi akira igisubizo cy'ibibazo byawe. Ndakubwira ngo uyu munsi akira isezerano rivuye mu biganza by'Uwiteka Imana. Sara amaze kumva ayo magambo, Aburahamu aremera abyarana n'umuja, ariko hari abashaka gushyikira ibisa n'amasezerano bitari amasezerano. Aha hantu Sara reka nkubwire ngo yari ateguye gushyikira ibisa n'isezerano, ariko mu by'ukuri ntabwo ryari isezerano. Isezerano ryari kuri we kandi rigomba kuva muri we, agomba kuramukira ku mavi ye bwite atari uko abyariwe n'undi muntu. Igisubizo cyari ku buzima bwe, igisubizo cyari mu nda ye, igisubizo cyari kuri Aburahamu na Sara. Sara abyumvise ahita apanga kumva ko igisubizo kitari kuri we. Nawe birashoboka ko ugeze mu gihe cyo kumva ko amasezerano Yesu yaguhaye atari hafi gusohora, atazasohora, kubera ko ubwihebe, kubera ko utinze mu kigeragezo, kubera ko utinze mu bibazo, kubera ko utinze mu ntambara, kubera ko umaze utinze kwiyakira, ukaba uri kubona igihe cyawe kibaye kirekire. Ndashaka kukubwira ngo uyu munsi rwose, haleluya, ni umunsi wo kwakira igisubizo, ni umunsi wo kwakira igisezerano Uwiteka yaguhaye. Sara igihe kigeze mu Itangira ibice 21 ngo Uwiteka asanga Sara arangije. Sara asama inda, igihe cyari kigeze, amaze gusama inda ngo abyara umwana. Amaze kubyara umwana w'umuhungu, Aburahamu amwita Isaka kuko ari isezerano Imana yari yaramuhaye. Igihe Sara yari amaze kugera mu bwihebe, niho Imana yamanukiye gukora. Reka ngubwire ngo ubwo uri kubona bikomeye, ubwo uri kubona nta gisubizo, ukaba uri kubona nta sezerano rigenda gusohora, aho niho Imana ije kugutabarira. Izere Kristo ko ashoboye byose. Igihe kigeze ngo iminsi 8 ishize, Sara amaze kubyara Isaka, ngo Aburahamu aje gukeba Isaka kuko ari iryo sezerano yari yaragiranye n'Imana. Iminsi 8 ishize, Sara ngo Aburahamu aragenda akeba Isaka. Igihe kigeze ngo Aburahamu arishimanezezwa nuko Imana ishoje isezerano yagiranye nawe. Sara ngo arangije aravuga ngo ibyo bintu abantu bazabyumva, haleluya, abantu bazumva ko nanjye bwanjye naramutswe, nanjye ubwanjye namaze kuramukwa, nanjye nashize umugongo, nanjye nahetse nk'abandi. Abazabyumva bazasekana nanjye. Ndega amatwi wumvira ijambo. Hari abagiye kumva ibisubizo byawe, hari abagiye kumva ko Yesu yasubije umugambi wawe, hari abagiye kumva ko isezerano ryawe ryashitse. Ndakubwiza ukuri kose, bagiye gusekana nawe, bagiye kwishimana nawe, bagiye kunezererwana nawe. Ndagusabye uyu mwanya, akira ijambo ry'ihumure, akira igisubizo kizima, akira gusubizwa n'Imana, akira ko Yesu Kristo agarutse ku buzima bwawe. Sara igihe yari ari mu bwihebe, yumvaga Kristo atari kuri we. Nawe birashoboka ko uri mu bwihebe. Sinzi ahantu waba wicaye, ahantu wicaye mu bigeragezo, ahantu wicaye mu magambo, hari intambara ugomba kurwana. Na Sara yarwanye intambara, aho bigeze yumva ko intambara kuyinesha bitagishobotse, yumva ko Imana atagishoboye kurwana urwo rugamba. Ariko hari intambara Kristo arwana kandi akayirwana bucece. Ndakubwiye ngo uyu munsi ahantu wicaye, birashoboka ko wicaye mu kigeragezo cy'amagambo, birashoboka ko wicaye mu kigeragezo cyo kwangwa, birashoboka ko wicaye mu kigeragezo cy'umuryango wakwanze, ariko ndakubwiye ngo akira igisubizo cyawe. Aburahamu nawe ubwe yari ageze mu zabukuru, amaze kwiheba, yijanye kure, ageze kure, mu bwongo bwe ntibyari bikirimo yuko ashobora kubyara rwose. Mu myaka batubwiye yari afite, ariko reka ngubwire, Yesu isaha igeze aramusubiza. Hari isaha nawe igeze ku buzima bwawe ugasubizwa, hari isaha igeze nawe ugatabarwa, hari isaha igeze amarira warize ukayahanagurwa. Haleluya. Ndakubwiye ngo uyu munsi akira igisubizo cyawe. Ndakubwiye ngo iyi saha kimara kumvira ijambo, akira amasezerano y'Uwiteka Imana yagiranye nawe. Ntabwo atinda mu masezerano, nuko twe tubona ko bitinze, kubera ko tuba dutinze mu bigeragezo, kubera ko tubona dushaririwe. Iyo umuntu ari mu kigeragezo nta muntu umuvugisha, kandi wabuze umuntu ukubwira ngo komera, wabuze umuntu ukubwira ngo ihangane. Ubona umunsi umwe ubaye iminsi myinshi, ubaye imyaka 100, ubaye imyaka idasanzwe. Ariko Kristo kuri uyu munsi arakubwiye ngo humura, arakubwiye ngo komera, arakubwiye ngo isezerano yagiranye nawe ararisoje rwose. Reka ngubwire wowe, nibwo waba uri ku rugamba, urugamba rubaho, kandi habaho urugamba rwinshi, haba urugamba rw'amagambo, haba urugamba rwo kwangwa, haba urugamba rw'amasasu. Rwose reka ngubwire,
byashoboka ko waba uri umusirikari uri ku rugamba, kandi umusirikari yatabarutse ku rugamba atahukanye insinzi, nibwo yambikwa amaranga, nibwo yambikwa ipeti, nibwo yambikwa gukomera, nibwo bamutaka mu bandi bakavuga ko ari uw'agaciro rwose. Reka nawe uw'agaciro muri uru rugamba urimo kurwana. Birashoboka ko barimo kukuvuga, birashoboka ko barimo kukwanga, birashoboka ko imiryango yateranye igaterana ku bwawe. Reka uretse nkubwire, birashoboka ko uri ku rugamba kuko utari kuramukwa nk'abandi, utari kubyara rwose, ariko kamubwire ko Yesu hari isezerano yagiranye nawe. Niba ufitanye n'Imana isezerano, humura rizashika. Sara igihe kigeze, nyuma y'iminsi 8 Aburahamu avuye gukeba Isaka, reka nkubwire ngo yatemberaga mu mudugudu, yajyaga mu nsengero, yagiye gushima Imana. Igihe cyarageze n'igihe Isaka atariraga ari mu mugongo, ni ukuri yakubitaga ku kibuno akavuga ngo humura, uri igisubizo cy'Imana. Nawe hari igisubizo cy'Imana izanye, hari igisubizo cy'Imana iguhaye. Niba utarahetse nk'abandi akira guheka, niba utararamutswe nk'abandi akira kuramukwa. Ijambo ry'ihumure riguhumurize rwose, kandi ijambo rigufashe. Niba uri ku rugamba rw'amasasu rwose, ndabwira umusirikare, ndabwira umupolisi, ndabwira umuganga, urugamba uriho hari igisubizo. Ndakubaza, ese waba waravuganye n'Imana yawe? Hari isezerano waba ufite? Were kwiheba, were kuvuga ngo nzatabaruka ku rugamba. Ni ukuri ijambo ry'Uwiteka Imana ikumanuriye kuri uyu munsi. Ndakubwiye ngo uzatabaruka ku rugamba, kandi uzatabarukana intsinzi. Ni ukuri isezerano Yesu yaguhaye azarigushitsa. Niba waravuganye n'Imana ukavuga ati ngiye ku rugamba, nzagendana nawe, nzagarukane nawe, uyu munsi akira kugarukana n'Imana mu izina rya Yesu. Ubuntu bw'Imana bubane namwe. Ni ukuri kose amarira warize hari uwo kuyahanagura, hari uwo kuguhoza, hari uwo kuguhumuriza. Ubwo umutima wabaye wakihebe, hari ukubwiye ngo humura. Ijambo ry'umunsi rirakubwiye ngo komera kandi ushikame. Birashoboka ko umaze iminsi mu bwihebe, umaze iminsi mu gahinda, umaze iminsi mu ntambara, ariko umva uyu murongo. Sara aravuga ati Imana irashekeje rwose, Imana iragusekeje. Sara ni amagambo yavuze, yiyumvamo guseka. Kandi hari abavuze kuri Sara baravuga ngo uriya yabaye ingumba, kandi ibintu Aburahamu yari abifite. Aburahamu ageze mu zabukuru yari afite ubutunzi rwose, ariko abantu bavuze nubwo afite ubutunzi ariko nta rubyaro afite. Birashoboka ko nawe ubwawe ufite ubutunzi, ufite amafaranga, ufite abagaragu n'abaja, yewe ufite umusho, ufite inga, ufite intama, ariko abantu baravuga nubwo afite biriya byose ariko yabuze urubyaro. Ariko uyu munsi wumvishira ijambo, akira urubyaro. Reka ngubwire ubuhamya ho gatoya. Hari umumama twasenganye dusanga mu cyumba cy'amasengesho, Uwiteka Imana nzaho angoreramo, yinjira muri njye arambwira ngo bwira umugaragukazi wanjye ngo kindi iki gihe azaba abyaye umwana rwose, azaba amukikiye. Ndaguha igisubizo kizima, ndakubwirira ijambo ry'ihumure ngo nawe riguhumurize. Ubu arahetse, ubu arashima, ubu narakindikije. Ni uko ari kugenda nga mama, kuko nawe ubwe Imana yasubije ibyifuzo bye, yamuhaye igisubizo yari afite, yamusubirije igisubizo. Kandi isezerano yagiranye n'Imana uwo munsi rwose, yaraje arashima aravuga ngo nshimiye Uwiteka Imana yabanye nanjye, Uwiteka Imana wampaye kuramukwa, nanjye ngaba mbetse, ngaba ngikiye rwose uruhinja. Uyu munsi akira igisubizo cy'ibibazo byawe. Nubwo ibibazo byatinda, nubwo byagutindaho, ni ukuri ntabwo byakubaho nk'umusozi. Hari isaha Yesu aje gusubiza. Uyu munsi Yesu aje kugusubiza, uyu munsi Yesu akuzaniye ihumure. Ndakubwiye ngo shikama kandi ukomere, urushaho kwakira Kristo, wizere umwami n'umukiza ku bugingo bwawe, wizere ko isezerano yagiranye nawe rwose riri hafi gushyika, kandi iri sezerano riri ku buzima bwawe. Iri sezerano nkubwira Yesu yasezeranye nawe ukabona ritinze, riri hafi gushyika. Data wo mu ijuru adufashe kandi adukomeze mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo, amen. Sawa Habiyambere Jeanne Paul, utubwirije neza, turabikunze. None ng'abantu baba badukurikiye hano kuri Igitangaza NTV, wababwira iki muri make? Nababwira kwizera Kristo umwami n'umukiza. Yesu aracyakora, za mbaraga ziracyahari, za zindi zakoraga kera, ya yindi yavuganaga na basogokuruza na n'ubu iracyavuga, ya yindi yakuye Abisirayeli mu Egiputa na n'ubu iracyakora. Ibitangaza byayo biracyahari, kandi natwe turabitegereje. Bizere Kristo byonyine birahagije. Sawa, murakoze.